Mbaye kaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi. Uyu munsi dufite umutumirwa udasanzwe, umutumirwa mu by'ukuri watwemereye kugira ngo tuganire ku byerekeranye urukundo rwe. Waba uri kutwumva? Yego, ndabumva. Urakoze cyane kuba witabiriye kutuganiriza uyu munsi. Uyu munsi rero mfite ibibazo 10 ngiye kukubaza mu by'ukuri bidufasha gutuma tumenya uburyo urukundo rubaho, uburyo abantu bakundana, uburyo wishimirana na mugenzi wawe mwaba muri kumwe cyangwa se mutari kumwe. Ese watubwira muri makeya mwamenyanye mute? Kumenyana twahuye anje nagomba muri Afrika. Ariko igihe nari ntaravayo ntago ndibubabwira hano mba private life. Yego, nta kibazo, turabyubahirije ibyo ngibyo. Uri ahantu mu gihugu kimwano nabaga umukobwa turaganira turamura, ariko ntago yashowinze interest, ntago yigeze yerekana ko ari excited. So ubwo turongera tena turahura ngo biza kugera igihe njyewe nzahava. Ngeza namenya n'ahantu ngiye, ubwo twaje kongera guhurira rero kuri social media turaganira, arambwira ati cyanjye twarahuye ndakwibuka gutyo. Oh, wonderful. Ni ikihe kintu se cyatumye wumva yuko wamuhitamo kuba ari umukobwa ushaka kuba wakundana nawe, bitewe n'uburyo ushaka kuba, nk'uko bivuze, utuye kureye, ushaka kuba ufite abandi bakobwa ushaka kuba uhura nabo cyangwa se wigana nabo, ariko se ni iki cyatumye uhitamo kuba wakundana n'uyu mukobwa? Icya mbere kuri njyewe, sinzi nimba n'abandi ariko bimera, kuri njyewe ndabanza nkareba umukobwa ijambo rya mbere tuganiriye uko anyakiriye n'uko ari kunganiriza. Nicyo kintu cya mbere ndabanza nkareba, nkavuga ati uyu twaganira, wenda hari icyo namubwira ntazane ibyo kunsuzugura. Umukobwa wanyumvishe, yaranyumvishije. Sinzi nimba nakomeza, ntago ndi bujye muri detaye nyinshi. Yego. Oya, ubivuze neza cyane uti uburyo yanyakiriye mu kunganiriza byonyine nibyo byatumye numva yuko twakomezanya. Icyo ni ikintu cyiza cyane iyo umukobwa mu by'ukuri abikweretse. Reka njye ku kibazo cya kabiri ahangaha, niba nta kindi ufite wongeraho ku kibazo cya mbere twajya ku kibazo cya kabiri, cyangwa hari ikindi wifuza kongeraho? Ku kibazo cya mbere ikintu nakongeraho, nahise ba ndi umuntu uri excited kuri we, ariko we ntabwo yigeze anyereka ko yabaye excited, ariko wenda yarabigendanye kuko nanjye uko namuganirije yarambonye ko umunsi umwe yigeze kumbwira ati nabonye uri umusore witonda, ntakintu nigeze nkumvaho igihe nakumenye. Kandi nabajije abantu nabo barambwira ati ni umusore w'intangarugero. Wow, byiza cyane. Alright, reka tugiye ku kibazo cya kabiri. Ese bishobora kuba byarabafashe igihe kingana gute kugira ngo mukundane? Yafashe igihe cy'amezi nk'atatu, kuko igihe namubwiye ati hari ikintu nshaka kukubwira nubona umwanya umbwire, arambwira ati nta kibazo, nimubona ndakwandikira. Kuko twandikaga kuri Facebook. Ubwo bukeye hashize nk'icyumweru ahita ko anyandikira ngo ndamubwira njyewe narakwishimiye rwose, nifuza ko twakundana, ko njye naragukunze, cyagihe twari turi kumwe numvaga nshaka kubikubwira, twahura nkabona ko nabikubwira ntubyumve cyangwa uko nari meze, muri make nkabona ko ndi munsi yawe kubera ko njye nabonaga uri high class. Oya, kuki utabimbwiye? Nuko yambwiye. Wow.
ni byiza cyane kuba mwarafashe igihe nk'icyo ngicyo cy'amezi atatu iminsi 90 buriya iba ari myiza cyane iyo witonze ukiga ku muntu ukamenya uburyo akwitwararikaho umwanya guhereza mu byukuri numva ari ikintu cyiza cyane cyo buri musore wese cyangwa se umukobwa uri kutwumva kano kanya yabigiraho ikibazo cya gatatu ahangaha niki Niki ubona mwembi muhuje cyatumye muhuza. Sorry gato nari ntararangiza cyakabiri. Oh okay sorry. okay tukomeze. Okay. Urabona mbere yuko njya no kumusaba urukundo. Mhm. Narabanje ndabaza. Okay. Yako umuntu mutigeze munavugana ku bintu byinshi muganire. Okay. Agubuzi ngo hagaze yego mhm narabajije mbaza kwanza inshuti yange yambaga hafi ahambaga ndamuse mhm akifatiraho oh atuvira mukobwa yanani abantu benshi wow arambaga ati n'abantu b'amafaranga baramugeranyije mukobwa yaranze yego bo ndagenda ku bakobwa inshuti ze batwari tuziranye naho ndababwira nambwira ati ngo gira imiti yego ati umva nimba ufite na supaguru ugenda uhita ufatishaho umara kubona ibintu byiza cyane nuko nk'uko nyine bambwiye ndavuga ati hambo nindi abantu barambwiye inshuti zanjye nabo baramuzi buriya ngo mfite umumama wanjye njya ngisha inama umumama ndamubwira nawe arangije arambwira ati ni byiza kubanza kumwigaho kwanza mubwira nyuma ibyakurikiye yego reka dukomeze ahangaha ku kibazo cya gatatu nicyo ubona mwembi muhuje cyatumye mubana cyangwa se wumva yuko mu byukuri nta kintu gishobora kubatandukanya kintu muhuriyeho mwembi ndakubwira ibintu bitatu yego ikintu cya mbere duhuriyeho cya mbere yego yubaha Imana nanjye nubaha Imana byiza cyane ikindi ni umuntu wiyubaha kandi nanjye nkunda umuntu wiyubaha yego umuntu yubaha nawe yubaha abandi yego kabisa mbo ikindi cya gatatu navuga agira urukundo ku bandi kandi ni umuntu ukunda gufasha akunda kubana cyane n'abantu ni umuntu wumva yego iyo ati iki kintu ntabwo ari cyo ahita kwa kumva akavuga ati merci bigize neza kubimbwira mbere wow icyo ni ikintu cyiza cyane kabisa kiranga couple zirimo zirakundana vraiment ndabyishimiye cyane kuba nubishije nk'icyo kintu sorry gatoya hari akantu nakongeraho gatoya yego ni umuntu uvuga make wow mushobora kuganira wenda uri kumubwira story ku muntu runaka we akakumviriza ntagusubiza wow agira icyo avuga kuri umwe yego umuntu udashaka kuvuga ku muntu atazi hari ikintu bari kukwereka buriya uhita uvuga ati uyu nguyu ni ibanga ry'urugo azarigira azamenya kuri bika kabisa iyo wabonye umukobwa burya ugutega ugutwi naho ngaho uhera ufatira kuko iyo uvuze ukabona n'undi ari kuvuga kenshi biragongana sibyo ariko iyo ubona uguteza ugutwi ni karite nziza cyane muri iyo couple yanyu yego hari ikindi wakongeraho hari ikindi yambwiye yarambwiye ati uri umuntu wumva vuba kandi izo kalite muri personalite zanjye bibamo wow kugira nawe urabizi yego
cyane cyane mu buzima busanzwe turaziranye kandi mu byukuri nanjye nkuziho icyo kintu. Okay, ikindi kibazo hano cya kane ni ikingiki. Niki mukora hamwe kikabanezeza? Ikintu dukora hamwe. Urabona ko bigoranye cyane ari kure yawe nawe uri kureye. Iyo umva yuko mu byukuri mugomba kuba connecte, niki ikintu mushaka kuba mukora mwembi ukabona yuko mugihuriyeho kandi kirabanejeje? Ni ngukuntu tuba turi kuganira. Yego. Tuba turi kuganira tukareba situation tubamo. Tubamo hano. Kuko agahita ambwira ati mu buzima umuntu agomba kumva aho ari akakira ubuzima arimo. Exactly. Arambwira ati njyewe ahubwo bijya bintangaza kuba umaze igihe aho ngaho. Narumva n'abantu bari kukuvugaho bakuvugaho ibintu bibi, ahubwo numva abantu bari kukuvugaho ibintu byiza ko uri umuntu ukunda gukora, ukunda creating ibintu kugira ngo utere imbere. Yego. Ibintu binshimishije, ngo mbona uri umuntu uzamenya guharanira urugo rwawe. Cyane yaba se nawe akora ibintu nk'ibyo ngibyo, yaba ari nk'umukozi akora cyangwa se ashobora kuba you know akora ibintu bitandukanye mu byukuri wumva ko mwembi mubihurije, bishobora kuba nka siporo cyangwa se bishobora kuba mukunda gusoma ibitabo mwembi, mushobora kuba mukunda kureba filme, you know utuntu nk'utwo ngutwo mushobora kuba muhuriraho mwembi mukumva munanezerewe nabyo. Njyewe ubundi njyewe nakina umupira. Yego. Ngira ngo nujya no kuri WhatsApp hari ifoto uri kubona. Yego. Njye nkunda umupira, nawe ari ikipe akunda. Yego. Ntabwo ndi buyivuge. Yego, nta kibazo. Ubwo turabyumvishije yuko mwembi mukunda kureba umupira. Nkunda kureba umupira, nawe yarambwiye ati nanjye hari ikipe nkunda gutya. Ariko tuzajya turebana mbo akunda siporo. Kuko ngenda umu sportif gym njyamo, yarambwiye ngo tuzajya tujya muri gym. Ibyo ni ibintu duhuriyeho. N'ikindi kindi, yego, ni umuntu w'umuhanga mu ishuri. Wow. Umuhanga mu ishuri kuko n'ababyeyi be, yego, n'ababyeyi be ni abantu bize. Yego. Kandi bo mu rwego rwo hejuru. Yego. So icyo nacyo ni kimwe mu bintu bishobora kuba mwembi muhuriyeho nawe ubanza mu ishuri bimeze neza. Njye mu ishuri ndagerageza ntabwo kuva mu buto bwanjye sinigeze mvuga ngo mvuye mu ishuri. Kuva mvuka sinigeze mvuga ngo ishuri rirahagaze. Naho byageze ngo rihagarare ntabwo byigeze bihagarara. Umva rero n'ikintu nasabaga Imana cyane, nasabaga Imana izampe umugore duhuje imyumvire. Yego. Kandi icyo usabye Imana ni kimwe. Urabona tugenda duhura n'abakobwa benshi tugakundana nabo tugatandukana nabo. Ariko witonze ukagenda buhoro ujya kugwa kuri wa wundi washaka. Yego. No mu Kinyarwanda barabivuga ngo uri uwitonze arya ibihiye. Niba ari uko babivuga Ikinyarwanda cyanjye nanjye hari igihe gicumbagira ariko ndumva uwo mugani ubaho. Kujya tugerageza aho tukagivuga cyane. Yego. So ikindi kibazo aha ngaha gikurikiyeho, ese wamenye gute yuko umubano wanyu uri gufata iyindi ntera ubigereranyije n'uburyo mwatangiye muganira, noneho wowe kuri wowe ukumva yuko ibintu bifashe iyindi ntera ugiye kubishyiramo imbaraga kuko mu by'ukuri wamubonye yuko yujuje icyo wifuza? Umubano wacu urakomeje, ahubwo njye wenda sinzi uko njyewe mbibona nona. Yego. Bimeze neza, naho byatangiriye bimeze neza. Yego. Kubera ko urabona turi kure. Ariko iyo abyutse arampamagara. Yego. Iyo navuye ku kazi arampamagara akambaza akazi kagenze gate. Ntiturabana. Yego.
sinda na mugira ntago turapanga ngo ibintu bya mariage no we yarambwiye ati njewe iyo mbyutse umaze gusenga ni wowe mba ndi gutekereza mba nshaka ngo umenye wariye wiri gute niwe hari n'igihe yambwiye ati wawoze wow kabisa wone nk'uwo mubana kano kanya ibibazo nk'ibyo ngibyo urumva ko muri close cyane kuvuga ngo niyo mubwiye ngo mfite akazi kenshi ntabwo ndi buboneke kuri telefone arabyakira wow byiza cyane kuko akenshi niyo ntagiye iyo ntakoze mba ndi mu rugo niho ambona niyo mubwiye ngo nsohoke ahantu hanaha yego abazi ngo nagiye yego ni ukubera ko wenda nshobora kugenda nijoro nubwo se nkagenda ku manywa baba baryamye yego iyo hari nk'igihe yicura cyangwa umuntu yicura mu ijoro wenda agafata telefone akareba ko ndi online akambaza iki watashye yego cyangwa uracyari hahandi wow urumva umuntu uri gukora ibyo bintu mutarabana ngo aba ari kukwereka ko akwitayeho nanjye rero mwitaho bikwiye kabisa kandi ibyo bikakwereka yuko mu by'ukuri urukundo rwanyu hari aho ruri kuva ndetse hari naho ruri kwerekeza urabona urabona umuntu umusaba urukundo nuko ntabikubwiye mbere ariko sinzi agahita akubwira ati ndeka mbanze mbitekerezeho yego uwo muntu nawe tuvuga ati uyu ni umunyabwenge uyu ashobora kuba nawe ari kunyiga avuga ati si umuntu ngiye kwishyiraho ni mu ntoki ni mu ntoki uzi ko yamaze ukwezi ataransubiza yes bisaba ko mwandikira arangije arambwira ati mfite n'ababyeyi ushobora kuganira n'iwacu wow icyo ni ikintu cyiza cyane kabisa kuba aguhaye n'ababyeyi ngo muganire urumva ko ari ikintu mu by'ukuri cyo kubaha cyane sinzi nimba nagiye hanze ikibazo warumbajije oya ntago uri inyuma yacyo kuko ahangaha turi kwibanda ku rukundo uko rwatangiye ndetse naho uri kubona ruganisha so kuba yanaguhaye n'ababyeyi urumva ko ni yindi step ntago mukiri hahandi mukiganira mwembi ariko niba wageze kuri urwo rwego ni ikintu cyiza cyane buryo umukobwa yagukunze yifuza yuko umuryango cyangwa se inshuti ze ziri hafi zikumenya nazo yarambwiye ati mfite ababyeyi ntiyigeze ambwira ati nagukunze nabyemeye arambwiye ati mfite ababyeyi mushobora kuvugana nkababwira ko ushaka umukobwa wawe n'ikindi yambajije yarambajije se urashaka dukundane gute ndamubwira njyewe ntabwo nshaka njye nakubwiye ko nagukunze nkikubona nifuzaga ko twagirana umwanya nkabikubwira nkanabikwereka so arakomeza nyine arambwira kuzana ab'iwabo yego abibwira mama wiwe abibwira barumuna be basaza be inshuti ze za hafi yaragiye arandekriva wow